Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuje kandi ngo waye ikaze muri amakuru. Mbona ukanwa nyo kubitsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira Shakiro, ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu mujyi wa Kigali, aho umuyobozi ukomeye yaje kumvikanwaho inkuru mbi cyane. Umuyobozi w'imwe mu bitaro bikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda aza kwisanga mu kangaratete, ni nyuma y'uko humvikanye inkuru itari nziza imwerekeyeho. Benshi mu banyarwanda bakaza kongera kubigarukaho, abandi bakongera guterwa agahinda n'ibya byongeye kuba. Gusa abandi bakavuga yuko uyu muyobozi byabaye byatunguye benshi mu baturarwanda. Mbese uyu muyobozi ukomeye wongeye kumvikanwaho inkuru itari nziza yaba ari nde? Ese kuri ubu ngubu yaba yarakoze ibiki? Mbese iyi nkuru yongeye gutuma benshi bakuka imitima yo yaba ari iyihe? Mbese ni iki inzego zo cyangwa se abaturage babatagaje nyuma y'uko umuyobozi wumvikanweho ibiteye ubwoba? Ibi ndetse n'ibindi bitandukanye byose kandi ku byo twateguye uyu munsi kumana natwe, ariko biko no kugutera inkunga ureba handitse ijambo subscribe cyangwa se abonwa, kandi nibaze n'akazuba kandiho urabemeje kuzahura natwe kandi kuzahura mbere mu biganiro ndetse n'amakuru turimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuse tukuvira imuzi n'imuzingo. Ibyi inkuru itari nziza yongeye kumvikana ku muyobozi ukomeye mu Rwanda. Nugiye kubaha ikaze kuri mwese muduhe umutwe ku mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isuku ndetse ikaba n'ishakiro ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu mujyi wa Kigali, aho ngiye kumvikana inkuru yateye benshi agahinda, inkuru mbi yumvikanye ku muyobozi w'ibitaro bya Gakoma. Ibi akaba ari ibitaro ubusanzwe bibarizwa mu karere ka Gisagara, ndetse uyu nguyu akaba yaje kumvikanwaho iyo nkuru benshi bise yuko atari nziza. Uyu akaba ari umuyobozi w'ibitaro bya Gakoma, akaba yitwa Ngirunsenge Pascal, imyaka 38 y'amavuko, aho yaje kumvikanwaho inkuru y'uko kuri ubu ngubu ashobora kuba yagize uruhare rukomeye mu rupfu rw'umwana w'imyaka 8 witwa Ganza Ryan. Akaba ari umwana ubusanzwe w'umugore bashakanye, ariko uyu mwana akaba yaramutahanye muri uru rugo dore yuko atari uw'uyu mugabo. None ibyaje kugera kumvikana ikabyungiye utuma benshi bagira ubwoba, ndetse bongera no kutizera abashakanye cyangwa se bongera no kutizera abo babana nyuma y'uko uyu mugabo yumvikanweho iyi nkuru itari nziza. Uyu mwana akaba ari umwana ubusanzwe uyu mugore yaje atanye muri uru rugo, ndetse akaba arashakanye byemewe n'amategeko, uyu mwana amufite kandi abizi neza. Bikaba bivugwa yuko kandi nyuma yuko uyu mwana apfuye urupfu rutunguranye, hahise hibazwa icyaba kimwishe, niko guhita bata muri yombi uyu mugabo nyuma yuko aketswe mu ba mbere baba baragize uruhare mu rupfu rw'umwana. Urupfu kandi rukaba rwarabereye mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Kigali, kagari ka Kigali ho mudugudu Kagarama, kuwa 18 Kanama 2024, ari nawo munsi uyu muyobozi Ngirunsenge Pascal yahise atabwa muri yombi na polisi y'u Rwanda maze amushyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo akorweho iperereza. Aya kandi akaba ari amakuru yatangajwe kandi yongera kwemezwa n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitseri, aho yavuze yuko kuri ubu Ngirunsenge umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Gakoma biherereye mu kika Gisagara yaje kuba yatabwa muri yombi kubera ibyaha arimo gukekwaho. Uwafashwe kandi akaba kuri ubu ngubu afungiye kuri sitasiyo ya RIB Kagarama mu gihe dosiye y'ugutunganywa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Umuvugizi kandi wa RIB Dr. Murangira Bitseri akaba yibukije abaturarwanda kwirinda ibihuha, bakareka gutekereza ibitari byo cyangwa se bakareka gutekereza ibyo bishakiye, ahubwo bagategereza ibyo iperereza rizatanga cyangwa se ibisubizo bizava mu iperereza, kugira ngo ibintu bigiye bitandukanye bishobora kuva byavamo ibyaha, none bishobora kuba byaviramo bagiye batandukanye, kuba byavamo no kugusha mu cyaha bibe byacika cyangwa se byaranduka ku buryo bwa burundu.
ni mu gihe benshi bagendaga batangaza yuko ibi atari ibintu byiza habe na gato. Aya makuru kandi yumvikanye kuri uyu muyobozi akaba yongeye gutungura benshi, ndetse abandi bavuga yuko ashobora kuba yarabikoze nk'umuganga akabikora muri tekinike za kiganga, maze akaza guhitana ubuzima bw'umwana kugira ngo abe yavira mu rugo nyuma y'uko uyu mwana atahanywe muri runo rugo kandi abizi neza. Umurambo w'uyu mwana kandi ukaba wajyanywe gupimwa cyangwa se ukaba woherejwe muri Rwanda Fantastic Institution kugira ngo ukorerwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyishe uyu mwana bya nyabyo, cyangwa se hamenyekane byinshi byabyishe nyuma y'urupfu rw'uyu mwana wari ukiri mutoya. Umwana wari ufite imyaka 8 y'amavuko yonyine akaba yaje kwitaba Imana azize urupfu rutunguranye, aza gukekwa byinshi bigiye bitandukanye, ariko abona yakekwa cyane uyu mugabo muri urwo rugo, kandi ngo ibi byose bikaba byaturutse yuko ngo yajyaga atoteza uyu mwana akamureba nabi ndetse n'ibindi, bityo akaba yageze kumvikana anavuga yuko ashobora kuzahemukira uyu mwana cyangwa se nyina, kuko ibi atari ibintu azigera yishimira kubona uyu mwana arimo kuba yarya imitsi. Ibi kandi ngo akaba yaragendaga yivugira hirya no hino agiye atandukanye, bityo bikaba byarahereweho kugira ngo atabwe muri yombi, ndetse akaba ari ibintu byahereweho kugira ngo uyu nguyu aze kwisanga yisanze mu maboko ataraye, kuko uwo nguwo ari hagati y'ibikuta bine aho adashobora kubivamo, ndetse adashobora kubivamo adakuyeho ibyaha cyangwa se ataje kuba umwere kuko yageze mu maboko y'ubugenzacyaha. Kandi ibyaha ari ibyaha kuri ubu ngubu bisiyene no kuba byumvikana mu gihugu cy'u Rwanda. Si ubwa mbere kandi abayobozi bagiye batandukanye bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda humvikanwaho inkuru nk'izi ngizi zishobora kuba zashyira n'umusaruro bwabo mu kaga. Gusa rimwe na rimwe ukaba usanga hari igihe babaye abere cyangwa se ibyaha bikabahama. Ibintu RIB yashingiyeho yibutsa abaturarwanda yuko bakwiye kwirinda ibihuha, bityo bagategereza ibizava mu iperereza kugira ngo hirindwe undi uwo wese ushobora kuzagwa mu byaha, ndetse asabye n'abanyarwanda kwirinda kuzibanganya ibimenyetso mu gihe iperereza riba rikirimo gukorwa. Nyamara hari n'igihe usanga hari ababa baragizemo uruhare babigaramiye, ariko umuntu umwe akaza kwisanga mu kangaratete. Ni kenshi cyane inzego zigiye zitandukanye, inzego z'ibanze, inzego z'ubuzima, Polisi y'u Rwanda ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB zumvikana zishikariza abaturarwanda kubana amahoro kandi bakabana mu rugo ruzira amakimbirane, ubundi u Rwanda rukaba nka paradizo cyangwa se rukaba igihugu cyiza gishashagirana gitemba amata n'ubuki, amahoro ndetse n'umutekano. Gusa rimwe na rimwe usanga ibi byose bisa nk'aho byabaye amasigara cyicaro, kuko bikangurirwa kenshi abanyarwanda, ariko byose ntibize kuba byashyirwa mu bikorwa. Ni nama kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira soko, ndetse ikaba n'ishakiro ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.